None se Jori, reka nkubaze ikibazo kimwe. Umugabo wawe urabizi, mu minsi yashize mwari abakire, mufite buri kimwe. Niba mu kazi ke bitaragenze neza, sinibaza ko ari ikintu wamuhora ngo ugende umutaranga ahantu hose. Ari. Mwagumanye mu byiza Mbabarira. kandi Mbabarira. yakubereye umugabo Oya. mwiza. Yari umugabo mwiza, yego, simbihakanye, ariko ntabwo nabaho mu rugo rutagira amafaranga, urabizi. None se Jori afite amafaranga, hari ikintu yigeze akwima? Si wowe wirwa None ubwira ngo yayashyize umugabo he? wanjye? Yayashyize he? Oh my God. Ni ukuvuga ngo ntabwo uzi crise urugo rwawe rurimo ngo umenye kubibamo, mubitambukemo. Ni umugabo, agomba gushaka uburyo. Nese nijya ugomba gushaka uburyo? Hano ngomba kwicara njye nkicwa n'inzara ariko namushatse ngo umukunze? Oya. Jori, mu rugo ntabwo ibintu bihora bimeze neza. Wowe iwawe bimeze neza, niyo mpamvu numva ufite impuhwe, ufite impuhwe pe. Ndabizi, uri kungirira impuhwe nyine, uri kubona meze nka kamasikini. Jori, wibifata gutyo. Urasa neza, uri umugore uri mu rugo, urasa neza. Ntabwo inzara iri kukugaragaraho, ntabwo ubukene buri kukugaragaraho. Njye ndumva wakwihanganira umugabo wawe. Oya. Ahubwo ndaza gushaka ubundi buryo. No, ihanganira umugabo wawe, Jori, Ahubwo please. ndabona adasubira Urumva? iwacu, cyangwa se nkashaka ukundi kuntu mbigenza. No. Kuko kumwihanganira bwo sinshobora, ndarambiwe. Amezi angahe yose arashize ari Jori, listen, umugabo wawe ni umugabo mwiza, afite amafaranga, mwayabanyemo Uzaze neza. umutware, uzaze umutware. None ndabura mutwara ko njye mfite So? umugabo wanjye. Rero none se kuki numva uri gushaka kumugirira impuhwe? Uri ku ruhande rwanjye cyangwa uri ku ruhande rwe? Wampamagaye hano ngo nze nkugire inama, none se wanyumvisha None se ko numva uri nkakugira gufata, ndi kubona uri guhitamo impande ugomba uri kubogamira. Niba umugabo wawe nta kosa yagukoreye, niba atagukubise, Ikosa rya niba mbere, ntacyo ikosa yakwimye. rya mbere ryabayeho ni uko nta mafaranga afite. Hari ikosa rirenze iryo? Kandi yarayafite mubanye neza. Yagiye he? Yagiye? Ariko mwese mwakabaye mufatanya mu Oya. rugo, ukamenya niba umugabo akennye uramutwara gute, mugarura ibintu ukaba Yamenyereje kuba nicaye mu rugo meze neza, buri kintu cyose nkibona, so bitabaye ibyo.